bahita banayisiba cyangwa akamahita yisiba. hari umugabo wanzonze ariko uwo munyagwa aho yereka mubwira basanze mu rugo umukobwa uramaze uje kugira gute ko yabajije iwawe aho kugira ngo uje ugiye uhita umugarukana no mu nzu narigiye kumwereka kuko yambaje numva ni wanje abaza nama mvuga ati tamba baramunda cyane umugabo akazana umugore ari mu nzu akarira akihanagura kugira ngo mzini ngo akunda imiziki atari n'igisimba cyo kwibyina igisimba cyo sinokibyina ko sinabonye mu rugo bakibyina ayo ariko basigitangaje barabukora wokonte baragushirisha kwa ukangana biteza ugiye nko kumutubwira nko muri emoji nk'aka emoji uwo musemboreza nako nazana telefone ukatwereka uko turazamukanaga ntangira gufuha gutyo so akantu nengeye kugarukaho nakantu wafushe rero muravuga ati ariko niki ubaza umugabo niki wamburanye kugira ngo unce inyuma uza n'umukobwa uko uyu nguyu asa gute ndi mwiza ndamurusha niki safari ko nigesa ni postinga Nadi unachoma si kuchoma acha tuambie ariko umva aratari igihe kuko ibi bintu of stories. Bahikaze nso bakunzi ba Afro Media Live mwebwe mufunguye video mudukurikira hirya no hino ku isi ku mugabane wa Afrika, Amerika, Uburayi, Oceani, Aziya mwese bifurije amahoro n'imigisha biva ku Mana. Nizere ko mumeze neza rero uyu munsi turi kumwe na kapo mwasabye mwagiye mwandika ngo tuzabazane kubera kumwe muri bo yaje hano muramuzi asiga dusezeranje ko azazana umugabo agenda nkazahene ariko uyu munsi twabafatishije turi kumwe nabo hano murahoza ha kubera ko wanje no guseka ngo nagiye ngazahene izihene Janvier iyo bavuze ngo yagiye nkazahene nzumva gutya zagiye gute reka Janvier atubwiriza ene zagiye gute izo hene ntazonze ni ubwo nagiye nkabagesera basi nico nzi abagesera na ahubwo ikintu numvaga ngo yagiye uncaka imasa cy'abasinzira tibibaho akagaza bimbwira akafanya ari umusinzira ruba ngo caragiye kiva mu muhana kiragenda kiragenda nibara mu gishanga ngacama kizimirira muri ca gishanga barakibura gihinduka ngo yagiye ngo nkacaka imasa tuzomba no mugane bawuca cyo kibazo cyasinzira mutubwiye ko yaje kugira sinzira ngaye mutubwiye ico kimaza cyagiye gute. Yes, turi kumwe rero na kapo yabo Janvier na Zahabu cyangwa Zahabu na Janvier na abantu benshi muzamo bakurikira kuri YouTube murabazi kuri iyo channel nyine mvuze ya Janvier na Zahabu ariko kandi naha kuri Afro Media Live uyu mama muramuzi twakoze ikiganiro hano aduha ubuhamya bwasize bukoze ku mitima y'abantu benshi abandi bakomeza kwibaza amakuru ko atagarutse kubera ko nyine iryo sezerano yari yaritanze ko azazana n'uyu boss none wamushoboye gute ndibazorashe kwamviye saza yari yaranze cyangwe tiyanze muturegeho tiyanze agira umwanya muke bishoboka azagenda asizera akinjira mu rugo saa yine kandi akaruhuka gake nyine gashoboka urumva rero niyo nawe ukamufatirana ako kantu usize
yamfatiranye uyu uri kuvuga umunsi kubera namufatiranye indi minsi wewe wari wumvishe iki je numvishwanje nawe uvuga uyu tubwire wewe wari wumvishe iki kubera ko yumvishe izo nari mvuze niwe wumvishe neza oya reka tureke kusa nkaho ari nk'ibindi uzumufatirana muri kwiki ibyo ngibyo bari ibisanzwe uzohaza umugabo oya nyine urumva ko aruhuka gakeya abaganiwemo hari abantu twakoranye ikiganiro hano baravuga ngo ubundi ngo nta mugore uzohaza umugabo nta mugore uzohaza umugabo n'ubundi ngo nta n'uwo muhahaza uwo mugabo nawe basanzwe barahari bahahazwa guhahazwa no kugira gute urumva kugutegeka reka mbivuge gutya hano muri Kenya nk'umugabo udakora umugore ari ukora cyangwa babo aribo bagusponsa umugore lazima guhahaza gute kuguhahaza nyine kubera ko n'ubundi lazima ubecishwa kubera ko nta kintu uba winjiza mu rugo nta kintu uba winjiza uciriritse mu rugo kubera iki abagore bagize amafaranga baza baje ku nzego zo hejuru cyane niko abagore umugabo we ataba yagusohoye yagucishije kugira ngo ayafite oya ngaho tubwire kwanza wewe sinzi uko tunahereye ariko ngaho tubwire gute nkiyo utanze mvuze nk'urugero niba umugore k'urugero aduhaye niba hano muri Kenya kandi urugero avuze jambiye avuga ibintu azi bivuze ngo izo bintu avuga birahari oya gitabaye ushatse arakora sinavuze ko byamubayeho navuze ko nangiza aradutera zahabu ko ari kwiki kubera ko genda kora wohera zahabu ko ari kwikeka cyane uyu munsi ni igihe kibazo kwikeka ahubwo ahera sa uvuze ko yavuze atubwira amakuru azi abantu bambera umudimu jewe navuze ko agenda sizeri saa moya aba yagiye akinjira mu rugo saa yine uwo muntu wo muhahaza umukuru si wowe navuze ngo avuga amakuru azi jambiye ndabizi bivuze ngo hari abagore hano muri Kenya bishurirwa amazu n'iwabo hari abagore bakora hano muri Kenya umugabo atavuga harabo tuzi ikibazo nje iyo mvuze mena none wewe uri guhita wikeka ikibazo nje iyo mvuze mena amavuta kubera ko abantu atanzeho urugero harabo nzi gucya hafi tuzi nyine oya ngiye bivuze muri rusange yewe yavuze amakuru ariko harabo tuzi hari umugabo umwe tuzi biterwa n'ikirere mu rugo biterwa n'iki ni benshi ariko turi ku mugore noneho uhahaza umugabo gutyo abiterwa n'iki kandi umugabo w'igihe yari afite amafaranga atamuhahaje ikintu je no bivugaho abagore turiyumva iyo ufite amafaranga sibyo ukagira noneho iyo ufite nk'umugabo adakora hundi umuntu w'umugabo icyo ngicyo nzakivugaho cyane zanirirwa nanakirimba umuntu w'umugabo utamugaye udafite ikindi kibazo yirirwa mu rugo gute birirwa bamukura amaguru ngo kura amaguru dukorope igira gutya igikombe cyatakara ngo wagize gutya agatangira gutongana niho usangira usanzwe ari injajwa gusanga dutiku twose turi mu gipango aratuzi ibintu zose ibintu nyine bidasobanutse n'ibyo ngibyo barimo rero ugasanga umugore nawe aguca amazi aha uyu muntu muhora mutongana ntimuhora mwumvikana niko mbikeka nyine ukabona nta gaciro afite kandi ufite amafaranga ubundi cyambere umugabo ugomba gukumburwa mu rugo rwawe genda abana bose ngo dadaraza ryari n'umugore akubaza se wiri uti urataha ryari wumvishe impamvu azatinda oya kinabwira abagabo bakora ntibagenda bakumva iyo azatinda none se ntaba ari mu kazi gabi kandi ikindi no kuvuga ngo abagore bibagirwa vuba uri kumva umugore ushobora kumutunga imyaka 10 adakora
ariko yabona akazi yambwa nka miliyoni akibagirwa ko wigeze no kumutunga wigeze kumuha zibiri bafatiranye kubera ko ndi jenyine abagore mwatugize gutu ugasuzugura umugabo wawe nta kindi kibazo mufitanye nta kindi gusa ukiyumva niba imodoka iza kugutora ku muhanda ukabona ko umugabo wawe ntaca kivuze aya mama ufite iyo nakubera shoferi aya mama usanzwe mufite ibyo mupfa niko abagore bateye none aka kanya no kurusha amafaranga kama ntangira kumukandagira wenda ganturayagira gasinzi titwomenya character ya wowe nyine ukumbona ese tugiye bagiye kushira mu munzani hano apotre yitwaza niwe wavuze ngo uzumenye umuntu ari yakwagiza amafaranga ubundi ataragira ntago umuzi bivuze ngo n'abagore bataragira ubushobozi buruta ubw'abagabo ntitwobamenya cyane anyway reka Janvier yibwirane na Zahabu wenda hari aho wagendeye hari abantu yoboke benshi bisobanuye ngo buri wese arivuga nkaho batamuzi nubwo atari ubwa mbere we tukwakiriye yego kabisa ndakiwe amazina yanjye nitwa Kampala Janvier nkaba ndi umugorora w'umusizana nkaba mwishwa abasegege nkaba ndi umukwe w'abasinzira babayira iwacu ni mu Rurambo umuco w'abasegege bamase kwikota umusegege amasega kwikoti na nyamye hano hari mukuza abasegege cyane none n'umwishwa wabo nabahurutse hano nkaba ndi umugabo wubatse mfite umwana umwe evo n'abagore bangahe n'umugore umwe tafazari gabi urabona bongereka hundi bigakunda tafazari siwe wakinnye bakugeretseho undi iriya ni filime ntayihuriye no kwa turabigaruka ku tubazo twereka yuko ni gute niki babuze uku ni iki tafazari nanjye nitwa Zahabu DC ndi umusinzira w'umuyira nkawumwishwa abarundi babahiga cyangwa abahiga b'abarundi sinzi amenya kubicura ni abarundi babahiga abarundi babahiga sinzi amenya kubicurukura neza tutamenya gucurukura abanyakorona kuri byara sinzi ambimenya abarundi babahiga n'abarundi babongera n'abahondo nkaba nshatswe mu basizana bivuze ngo nk'ubu turi hano ndi nyira wowe mukuje kwicara hariya none hari tukoze iki hari ikibazo wegerana na nyokorome gutya gutya aho none uregerana n'umukwe ahubwo no kwegerana wo kwegerana mwese muhaguruke ikibazo umukwe ahubwo ni utinyitse cyane ahubwo niyo mpamvu yampagurukije hariya Ego, nabizi. Kubera ko uri umukwe? Byari bimurimo. Yes. Oya ndi sekuru. Uri sokuru? Uri sokuru? Mu Banyamurenge. Ugabana sokuru wa chano yacu. Ako bakegereza sekuru w'amacano sekuru w'amacano atari wa wundi ngo ni Madoff channels na Father wa channels ndatabaye buka wa channels especially yangu nkaba naringeze iwacu ni umunyabubembe yaye munyarunundo umunyarunundo mu Minembwe abantu boko bajambye abantu bari hirya rwerera bose abantu boko bajambye tubita abanyabubembe iwe niwe twe turabanyamubembe cyangwa bari inyuma ya rwerera ubwo abanyabubembe ni bande mwebwe nyine muri abanyabubembe si hajya bagaza bajya uburure n'imyumbati cyane anyway duherukanye hano igihe duherukanye hano waduteye stories zibiri imwe isigara ari iyo kugaruramo umugabo ugasigaye ihanginze abantu babazamo ibibazo byinshi none Janvier yaje Janvier ikibazo twibajije aho ngaho kinini ni ukuntu wajanye no mu mama kumujana ku bitaro aho impamvu kubaje ku bitaro natanze story yo ku bitaro akitanga n'indi kuntu yagushimusi ukuntu twabanye se
ese wabajije neza tubaze neza namubajije ukuntu yagushimuse hoye yashimuse tafazari kushimuta birimo tagushima aragushimusa arakujana twarakundanye twashimuta twarakundanye hafi umwaka wose amare turabana yavuze ko ngo ari wowe wakubwiye ngo wamutwaye Janvier mugana abanyarwanda zagenze gutegura ngo uteretswe n'umukobwa ushaka kunteresha penalty kunkoresha penalty zagenze gutegura ngo uteretswe n'umukobwa ntabwo yanterese niko yavuze hano ikiganiro kirahari naragitegeye tibagikurikiye neza cyangwa waracibagiye naragitegere ntantu ntazamvuga ngo agire abure gutegera nyumve kuko yagiye asiga amagapa aravuga ngo keretse ico ngo niyizira azabivuga siri ntunze se umuntu nyine yaratese nyine nk'abandi bahungu bose nyine iwe tugiye ko ariwe guteresa ayo mana gabi bya kudutera izana ashaka gukoresha tushe ntereta ukuna bijize ndetse ngo uranamuterura ko hatereta ibijingi hatereta abakecuru ivyo navyo ndi ni abajenisi navyo ndi aba ni abajenisi jewe sindi umujenisi imyaka ndi umusaza mu mutwe nubwo ku myaka ndi umujenisi ariko ndi umusaza ndi umukecuru ngaho mutwibutse uburanye mwahuye wowe vuga ngo tukubwire love story ndabajije kubera ko nari ngendeye ku byo yavuze none arabihakanye yewe navuga ko uko yavuze nimaraga munyamoze cyangwa ni oya niwe tubwira ndagenda kwibutsa hari ikintu jewe nigeze mvuga kuri ivyo nawe bagende barebe kuri zahabu na Janvier birahari byo twavuze kandi nigeze mvuga kuri ivyo nawe yavuze ukuntu yaguterese umara uramuterura Gabi karashaka taito wamubishije kera na musomye karashaka taito taito yiki iyo ngo naramute ngo naterese nariterese ngo ni nkagute yo kwandika uko amandika ngo yaritereteye ngo niwe waterese umugabo ngo yaterese umugabo ngo barabitubwiye byose ngo byose babishize taito zanje zona taito za Frimidia ari nkuko zandi siguko kizibamo ibikabso ariko bantu baraduhahamuye ubu nyine usigaye cyangwa wahahamuye abandi ko nawe uri mu babahahamuye jewe barandika taito zikaze nawe zakanga abantu zarandika ngo biracitse ngo barabishize hanze byose ngo zabindi mwahishwe yego oya sabwo ari Janvier niwe narimbajije oya vuga neza nyine vuga tukubwira amakuru ureke kuvuga ngo yayabajije ntabajije ukuntu baguterese nanjye nakubwira nti yanterese byagenze bite tiyanterese nyine naramuterese nakubwira uko umusore aza atereta niko nanjye naterese abasore bose tibahuye ariko kandi sinigeze ntereta waratereswe baraguterese tibananterese none usanga baranantereteye barakuzaniye ingwezi wacu ndi mu rugo nsanga umuntu bamuzanye ku myaka yanyu ibyo ngibyo ntabyari bikihari ubwiraga ngo ni umusaza mfite imyaka myinshi ndaza kumuguraga ndaza kumubaza umubaze ko ntamusanze mu rugo behind camera kandi ndamubaza ndi kumurikodinga ngo nzoze mbumvishe nkabute umubaza gute maze oye na Gabi ninde waterese undi oya pana gutyo kandi bambwira ko namusanze mu rugo bamuzanye okay ndamubaza wagezeyo gute yaje n'imodoka waje gute ubona gusanga pa mu nzu ntabwo nabonye naje nsanga ari ntichimeza ndimuba mu kibano siko byagendaga ruguru reka ni ruguru nyine wowe kandi barabanye babana ubu nyine benshi babana barazaniwe abagore uriya muco nimba ari ikintu nzashima Imana nkavuga ati warakoze ko umuntu atashakiwe ruguru nikiriyo kiriya kintu cyari cyiza cyane reka usanga bakuzaniye umugore
kandi baguhitiyemo umugore bazi iwabo ko ari imfura reka bazi ko base na basekuru ariko zingo zasenyutse umutipe akiyizira mu kizungu yakibona abandi batoto bazima nyantebuka se nikiti izo ni ingaruka ruguru naho ubu nyine ziri gusenyuka ubu nyine gusenyuka abenshi ni inyungu ubu nyine ni irari usigaye ushaka umuntu akenshi ugasanga washatswe ku muntu udakurikiye atari urukundo cyangwa se wanagerayo ubu nyine ibintu byareze ni byinshi bishuko ni byinshi naho cyagihe bari gushukwa n'iki bari mu murima bari guhinga bari guto n'iki ko ndavuga ni abagore tuvuge abamama ba ruguru n'iki cyari kuboshya hano abantu benshi boshwa ngo yabonye ufite ifaranga umugabo we niyenda arakenye cyangwa se agiye gushaka nta rukundo akunda wa muntu nuko ari hanze cyangwa afite ifaranga cyangwa inyungu ni nyinshi sibyo ariko abantu bakundanye byanyabyo ntabwo ibyo ngibyo kandi ikindi Imana nyine ifasha abifashije Imana niyo yubaka urugo ugasanga nk'aka kanya hari ikintu akora cyangwa nkora kavuga ati reka byihanganire kubera urukundo mukunda cyangwa se kugira ngo nubake hari undi nyine ahita ashyira aho ngaho ngo gusanga nyine birapfuye gutyo shitani nyine akabona akajyango muza mumuyerurira gutya akamayinjira ariko ibyo zo gukunda amafaranga yuko kera bakundaga amafaranga byagendaga gute n'ubu nyine barayakunda kandi ntabwo nkeka ko gukunda amafaranga bitangiye ubu nyine byahozeho kuko kera ntibakundaga amafaranga fomu y'amafaranga bakundaga inka Gabi uzi kuba kano kanya nkaba mbona gusaba mpuje n'uwacu hano tituziranye mugahurira mu rugo mugahita mutangira gukundana ako kanya ibyo bintu kumuhura bwa mbere mwakundanye kandi nta mutari muzire nyine bwari ubwa mbere tuhareba hari iminsi twagize yo kugenda tumenyanaho nyine no gutomenya umuntu cyagihe cyane ariko ugenda umumenyaho utekereza ko Janvier yakumenye neza ataragushaka na n'ubu ngubu ntaramenya neza n'ubu ntakuzi ntaramenya neza ariko iby'ingenzi ko turagira ifaranga nkakarya twahereye ngo arebe ko mbo iby'ingenzi arabizi sampo arayizi yabonye yego ariko noneho kuzuka gusa nka mama yagaze atubwira cyangwa papa gihari yagaze adutera story akatubwira ngo ukuntu yagize ucyamabona gusa mama baramuzanye mama nababona baramuzaniye nuvuga ngo mu rugo nuvuga ngo umunsi gusa wo gukora ubukwe cyangwa se nimba babomboye barukugura bataravugana ngo yamwe umuntu agiye kuvoma gusa amamubwira ntiboneraga ko bagiraga urugo rwiza cyane ariko nyine sinabikunze nk'iyi imyaka turimo kugira ngo bagukorere nk'icyo kintu ntiwokunda umuntu ariko imyaka yabo bitewe n'ubufura ubunyangamugayo umwimerere bya bindi by'umwimerere niyo mpamvu bihanganiranaga naho tumechangamka tumechanganyikiwa maisha mtu warangiza bakakuzanira umuntu gutyo gusa kiyo kuzanira Janvier wari kubona atari wese okay kano kanya nako waranamuteresa kano kanya namatse kano kanya kubera ko n'umugabo wanje sinovuga ngo ariko gaco gihe bamunzaniye ntaramukunze ndagumye umuntu wese bonzanira ntaramukunze uko ubeze kuze biragoye n'ugure zongora ari kano kanya songora pe tutarakundana anyway wewe bakundanira tukabana aho nari nibarije nuko yahise aja mu byo guteretana bituma mbisubiraho ni story bantu bagarutseho imwe y'ukuntu yarwaye twamujanye abantu basa n'abigarukaho nyine yatacinzeho abantu niyo nari mpereyeho nuko yahise ajana mu ko guteretana nyine jeragiza n'ibyo wabajije iyo babonye umugore n'umugabo nta kindi batekereza n'urukundo batekereza nyine ukuntu babaye ariko nyine comment section yiwe yuzuye ya story yatacinzeho abantu nyine ukuntu yarwaye kariyo tugarukaho kidogo kubera ntayikunda se ni testimony njye uri kuyitera iwe ntiyarahari ntiyarariho ari mu bagenda n'ukuri ariko ndagaruka uzumbazaga
njye sinzi nari nkubajije ni naho nahereye neza ukuntu wamujanye ariko ufite akazi gutya ngo mbwire umuntu ngo ushaka umbaza ngo usubize mbaza ngo oya turi kuganira naje nari nkubajije umujanye ku bitaro uko byatangiye njye nyine uko nyine mva mu kazi nijoro saa 3 nageze mu saa 3 n'igice ngeze kuri gate nibagiye urufunguzo ndangije mpamagara go wacu mbona atafata telefone ndahamagara wapi mpamagara undi muturanyi mwene wacu ndamuhamagara ati njugunye urufunguzo ndabona wacu atari maranyitaba sawa nabonaga n'umukuze wanjye mu nzu twari turi kumwe ko namusanga no Santone ndangije tugeze mu nzu nsanga wacu gayicaye kuri tapi hasi ati byagenze gute ko karumva ngo atameze neza none nza n'imodokari uwo muntu duturanye ni data wacu mitamwe wegenda usane uba nanjye gamba ndi kumumanurukana kuri stairs hasi duhurire hasi n'imodokari tugenda data wacu narero kanse azanye uba kumanura kuri stairs byari bizagorana ko dutuye kuri fura ya 4 kugira ngo tumwitse hasi niho mu gituye aho nyine mwabaga aho ngaho yaza agenda yicaye agenda asa nk'ukambakamba yazabasha nyine guhagarara street turamanukana utarakamenya ko byagenze ko yarwaye uruvaga njyega nazagira ngo nigiye wenda cageze cyo kubyara kuko nubundi n'iminsi yari yageze uwo munsi nyine wari umunsi nyine wo kubyara uwo munsi turagenda musha mu modokari tumujana mu iki ku bitaro bimwe ara mu iki tuhageze bamukubise amaso batamwiza vuba baramupima baramwati turi kubona umwana atameze neza mu nda bahita transfer yo kuturana ku bindi bitaro hariya Umoja nuko niho rero twahurira n'ibibazo aho ngaho rero niho twahurira n'ibibazo bikomeye cyane tumaze kuhagera baramwakira bagira na service zitari nziza ukuntu nawe yamatangira kera guhinduka umubiri wiwe twageze nko saa 5 za ninjoro ndi kumwe n'uwo muwahoga twicaranye aho ngaho umuntu kera yamatangira guhinduka ataye kubona kera ibintu bitangiye kuza ku maboko wenda ngiyega ngira wenda ngo yakubise nko ku muryango wenda yafurusa ngiye kubona mbona kera ikindi caje nkabona kera hano haje ati none binibiki twabwira abaganga ati wapi naho mbere uko nyine batwakira bahise bazaducisha mu cuma hasi none ngiyega barambwira ati wowe utegereje ibisubizo birahita biza iwe batamuzamura hejuru habandi ngire bari ngiyega batamubisubizo batabambwira ngo umwana kera yarangije tinose umwana tuvanye hariya ku bitaro nako tuvanye mu rugo yakina mu nda tumugeza ku bitaro hariya arimo arakina apfuye ate ahubwo kuri anti ko hari ugukina yazagira naho kubera ko yazasamba yani kubera ko byaragize gutya nama mbo muzima nimba yaracikanye nuko nyine rero nagambwira abaganga ati nose ko umwana yapfuye ni mumukuremo birangire oya ngo ntago yagira ubucungu bwo gupfusha umwana ngo nageze ngo agiye n'ubucungu ngo bwo kubagwa tati rero kuno umuntu ayamera mumukorega vuba gatu mumukuremo oya bakama bigendera hariya bakirebera filime ibiki ngo barinze ngo mbyare twahageze ari kuri 4 ababize nyine ari kuri 4 bwake saa 11 akiri kuri 4 nuko kera yamatangira twabona kera karacira amaraso kera amazuru amaraso kera yatangiye kuva mu matwi amaraso kera nawe yari yatangiye kuza tabati none biniki ubwo no famille kera bari bahageze ba oncle bande bose abafamile nyine bari baje basizana turabinginga na grand frère sebagabo nawe kera yari yahageze nawe n'umuntu wakavuye cyane uzohatiriza aragenda akaza binjiramo ubwira gahunda kera ndiwe ntaba abashaka ngo agere no kuri docteur mukuru arababwira bakamamusuzugura kera none umuntu yatangiye kera nk'umuntu wahiye amaraso yose nyine ari yipfunditse umubiri wose noneho mu gitondo hazaza umuganga gukora control areba ukuntu abarwayi bameze
yapfuye kumukubita amaso ahita abwira abaganga bose ngo umuntu umeze gutya ngo yaraye hano ati yaraye ati none kubera iki mutamuha transfer yo kuja Kenyatta yamambwira ati ngiye kwita nkwandikira yamahita hamagara ambulance vuba vuba aravuga ati bino bintu ni imana zose iyo ati ubundi ni imitsi iba yafunganye yose none amaraso akabura uko atembera none ugasanga akavura mu mubiri yamara kuvura nibiraga bisohokaga hanze ati imana zose nuko bitageze ku mutima ati ubukere umuntu yagize ikimenyetso nk'iki ni ikimenyetso ubundi cyo gupfa aba yapfuye nta nubwo abakiriho bamahita twirukankana muri Kenyatta ari nka saa 5 z'amanywa twapfuye kubwira Kenyatta tuhasanga umukobwa w'umusomali yararangije shift yo mu gatondo yafuye kumukubita amaso ahita avuga ngo ntagitasha ngo abanza mwiteho nimbaga neza ngo turi bene wabo yamahitaga service nziza yamahitaga mufata yamamutwara bwahita hagenda n'undi mukobwa w'umuhinde nawe asa n'abasomali nuko ahita haja n'undi mugore w'umuhinde kera bamwirukankana baramutse umuntu nk'ingu yarari hehe turabwo nyine bitaro nyine yarari apana ngo ibingibi ngo mwagize imana zose kukera ngo aba yapfuye ngo kukera umuntu yazanye bino bintu ngo nugupfa nta muntu uzana bino bintu ngo abeho bazabizana bose bazabaca undi bazabataha nufuta fati ni imana nyine gatakunde bwari nka saa 6 amagendaga iyo ngiyo baragendaga nakaga twamutwicara aho ngaho n'abafamiliye nabo bamabatega badusanga girira ku bitaro agifite ubwenge si iyo yaragifite ubwenge yarakibufite tukagenda nyine yicara aho ngaho saa 8 saa 9 saa 10 nubwo umudokiteri arampamagaye ngo ningende nyine nzane dukoresho tumwe na tumwe tw'abantu nyine bamaze kubyara tabizana ahita ambwira ngo yabyaye nuko aho nyine turacelebrate ubwenda ubwo amuvuyemo ari muzima nta kibazo ati ubwo nyina akiri muzima nta kibazo ko n'ubundi twari tuzi ko umwana we yarangije tukicara ngo bigeze nka saa 2 naho kera yamaze nyine gusora umwana yapfuye yamahita aja muri koma ntibabitubwira naje twicaraga hanze timwana mubona njega gusa yarambwiye ngo ameze neza bani munanirudisha nyuma uri kumva ati munanirudisha nyuma ngoma nawe bibaye bunye arambwiye ati ameze neza nta kibazo bwamaze kuba nko masaa 2 timwege ni mutahe ati ntago twotaha tibase reka tworezemo tinonorezemo mushiki wanje agenda muri ngo hoya naho kera yari yagiye muri koma nta makuru babiduhishe hama ngiye kubona mbona haje akagabo se agataho yari yabazwe se kera yari yabazwe nagiye muri koma nabazwe nari muri koma yamaze kubyara arava cyane amare kuva cyane bahitaga batse ni iki kiyagitera kuva baramubagaga bamaze kumubagaga barazaga barambwira ngo bamubaze ati none wowe taha uzoza umurebesho utaramubona kumbe yagiye muri koma ubwo kera yagiye muri koma turinsista ngo twinjire wapi amazi umudokiteri mwabona ati mugabo we naze n'undi muntu turesiga nimero zawe n'uyu nawe asigawe atwenda nitukubura duhamagara wowe wundi tumwege mugende muzagekeje kuko bwari guca tuza gushingura uwo mwana nyine wapfuye nukoga taba atari ku uyu muntu ni muzima kweli umuntu babanga ko namushikanje agenda wenda yinjiremo agenda murebe umudokiteri ati ni muzima nta kibazo ntimugire ikibazo ni muzima sawa ndataha bigize nka saa 6 z'ijoro mbona nimero mu bitaro irampamagana amaranga kuyitaba tuna sawa wasanga yaragiye kumbwira ko wenda yarangije nanga kuyitaba arongera nanone arahamagara ndayitaba ahita ambwira ngo umuntu ameze neza ngo turagiye gusa ngo uryame ngo utararutekereza byinshi nabwo nyine nibwo nyine noneho yazahuhutse nuko ntangaga amaryamo kuri amatelefone hanze mu Rwanda iwacu iwabo bampamagaraga nanjye nkabura gaco cyo gambabwira tabwo ati umuntu ngani muzima muryame mu gitondo umugara mfero wanjye umwe yaraga nyine gutunganya ibintu nyine bya morgue n'ibiki byose ariko ati munyerekaga
uwo muntu wacu hano naho kera bamukuye aho ngaho yabyare bamujanye noneho mu ndembe zimwe za nyuma amasanga arimo bomboni barebera gusa kuri ka kantu gusa hariya ese bakita gute sinkaze ganza mbona abakaba hari muri te gusa nuko ariko mana yaje arabatse jambo yazatubwira nije umuntu ni muzima naho ari gutya ameze nari amatwi yoraga nagakurikirana gahunda zose nanjye gandaje tumaze mbere ko tuje gushingura umwana turaza turahareba tusanga umuntu abantu bose bapfuye kumukubita amazi tujambo yatu umuntu wawe yarangije kuko ntabwenge yari afite yarara aho ngaho gusa hari n'abaganga bazategeza gusa guko umutsi gusa ucika gusa akarangiza turagenda turashingura umwana nko masaa 10 turagaruka twongeye tumunyura turebe wenda uburyo ameze turebe wenda atacikanye kandi hano tibaza barwaza nico gakibazo caye ndi muri restaurant ndi kuri mushiki wanje na muramu wanje mbonaga abantu barampamagaye nyine ibo nyine bari binjiye ba grand frère bari binjiye batabambwira ngo zabo ngo arahembutse ngo yasabe ngo arashaka ikintu cyo kumwe tatumwe muri kantine mu mugure ngenda ndaza mbasubiza amafaranga nta ngo nyine yagaruriye ubwenge waruza huri haraho narize waherukiye ubwenge maze gucya kubyara maze kubyara nibwo natangiye okay reka tubivuge gutya kubera ko hari umuntu ubikurikiye utarabyumvishe party yambe cyangwa se ibyo wavuze nkubimekinga clear kugira ngo umuntu ufatiyeho tashake kumva yazisigaye cyane cyangwa yazimiye se n'usubiriye inyuma uko yabivuze nuko kose niko byagenze buri umuntu wese atwite aba yitegereje iki kubona umwana yiteguye gukikira waraguze imyenda waragize gute ibintu zose bisabwa naciye mu masikane nagize gute nari namenye n'umukina ibintu nyine nk'ibyo urumva witeguye nyine kuko yabivuze yavuye mu kazi asanga meze nabi baranjyana abamama bo barabizi ari ukuntu nyine ufatwa n'igise kikarekura rimwe ubundi birategwa ariko akenshi birarekura bikaguhamo nk'akanya abenje n'ibintu byamfashe kugeza tugeze ku bitaro urumva rero umwana yaragize ikibazo hari umuntu umbwira kandi hari abantu bambwira kandi ati mwararangaye se byagenze bute nimba ari umuntu uza wita ku bintu ni jewe nahoraga ku bitaro nahoraga mu masikane nahoraga mbese ibintu byose nkabikurikiza ariko nyine niryo ryari igeno yani wezi byari igihe cyabyo nta kundi ubivuga gusa hari undi muntu wabwiye reka maze nshyireho nk'umuco hari umuntu wabwiye se izi story ko umuntu biba byarabayeho kubera iki mutabigira nk'ibanga hari abantu bafite ibyo bitekerezo impamvu tutabigira ibanga tuvuze ibi byose tukaba tunaniwe kubikipinga imyaka 3 yari atarabivugaho ariko hari abantu babireba bagahumurika cyewe hari abantu bamamagaye bangaye yewe nuko byagenze nanjye byigeze kumbaho cyangwa se bikomeza abandi hari n'abagiye babaza reka ngisubize ngo azavuga ibyo bitaro sinzi ko ari ngombwa si ngombwa ko hari abagiye babaza ngo avuge ibitaro ngo yagiyeho kugira ngo abandi ngo ntibajeyo hari n'igihe usanga serivisi yari ku bitaro none atari yihari kuja kuvugira hano niko kubuza abakiriya kuja ku bitaro runaka by'ukuri ntabwo byoba abantu batewe muri Kenya baranabizi neza gito kuba twarabigiyeho kubw'umutekano no kubwo n'ibindi byinshi si ngombwa ko mentioninga ngo ahangaha banyishe nabi gutya cyangwa byagenze gutyo ko benshi mwarabibajije muri comment
ngo abazi ibyo, arabagiye babaza ibyo bitaro, harabagiye babaza ko ari we mwana wa mbere, harabagiye babaza ngo se warasubiye kubona umwana, so ubasubiza. oya ntabwo ari we mwana wa mbere. N'abandi kandi n'abandi baracaza. Rero impamvu tuvuga gutyo ni ubwo buhamya ko jewe ikiza kintera kubivuga. Hari uzuko hari igiheza mbyibuka ndi mu rusengero kama mpaguruka ngashima, kama numva ni ikintu nyine kiza kinkomeza kiza gihora kimbera gishasha, nza namashima cyangwa nkumva nshaka nko kubwira umuntu iyo story, kama numva nyine umutima nyine uraruhutse. Ni igitangaza Imana yagukoreye. Kumva ngo arikuza abadamu bapfuye hano bari kubyara, cyangwa se bakaja mu makoma kamagendera ko. Urumva nawe ahantu nageze, abadokiteri bonyine barambwira ati uri umuntu ki, wewe ni wapi, ushobora kugera hano hantu warangiza ukagaruka. Izo ni ibintu biza bituma numva jewe kagenda ngasubira nkagaruka ndiki nyine nkumva no buhamya no ubwira buri wese kabisa. Nuko byagenze kugera injewe namaze kubyara, ibindi byose yabivuze, ntangira kumva nyine ndi guhumeka nabi, nkumva nkareba nkabona sindi kubona umuntu turi kumwe hano, abadokiteri bari kunkoraho nkabyumva ko bari kunkoraho, ariko nkumva nkakumwagize nk'ikinya nko kukuboko, kumva nyine tuhawumva umuntu tuhawumubona kandi wamwumva karagukoraho karakuvugisha ariko ntubyumve. Nuko nyine niko byagenze kumva nyine sindi kubabona. Muri make nuko nagiye mbona ndagarutse. Kugaruka gariho baza bavuga ati se uyu ninde, bakambaza se uyu ninde, bakumva nyine ndabamenya ko abenshi ngo iyo bagiye muri koma sinze ngo uhumuye maso yawe wamenya aho uri. Naribonye nyine mbona ko ndi mu bitaro to, ariko byamfashe nk'akanyaho gatoya kugira ngo manze mbone aho ndi no kumenya abantu bari imbere yanje, ko naravuze gusa ngo shaka amazi, mumpa amazi, mumpa ikintu cyo kunywa, nakaragatiye. Jewe wari waraye kuri ibyo bitaro umunsi wa twagiye kwa gatanu, ni curamba ari ku cyumweru, si ku cyumweru ku cyumweru n'umugoroba. Urumva uwo muntu ntabaheruka ikintu na kimwe, naza numva numye gusa. Noneje sinibuke ko nabyaye byagenze, sinabyibutse. Sinibuke ko nanafite n'undi mwana, sinibuke ko ndi n'umugore, ibyo bintu sinabyibutse, nagiye kubyibuka nyuma nyine. Urumva rero umuntu abantu nyine baraho ngaho, je numva hariho abantu numva mbumbuye akanwa nyine kubabwira ngo mumpe ikintu, numva birakunze. Nuko nagerageza nahumura gutya nkabona sindi kubona, abe ndi no muri koma, abadokiteri baza bavuga nkabumva, ariko sinumva ibintu baba bavuga, sinumve ngo bavuze iki, sinumve ngo bavuge, nkumva ari nk'abantu urana ko umuntu uri ku muhanda, nkumva bari kuvugira ngo nkumva amajwi. Hari n'ukuntu nyine naza ngira amacandwe nyine tiwobasha kuyamira, noneho nkumva bari kuyakurura, arakantu ngo bakururisha, nkabyumva nkumva abantu ko barankoraho, ahubwo simenye ngo bari mu biki. Nyine nuko ngo bimeze n'ibintu utosobanukirwa, utomenya uti kagerageza kumbura amaso wapi, kagerageza kwisheganya mbereke ko ndi kuwumva tivyoruha wakabokuza ugira ngo kariho nk'ibiro nka 500 cange se wuka. Ni ibintu nyine tiwumenye n'Imana nyine yo gukura aho hantu to. Rero niyo mashimwe nibyo bintu biza bidutera kubivuga, uwahuye nabyakomere cange se hari nubigeramo n'aka kanya byabayeho akomere, turahari twarakomeye. Nishimo nyine biragaruka ubuzima burakomeza. Ubwo nyine menye ko iryo atari ryo gari ryanje, ikindi kizoza ndi mwideri, ariko icyo nyine cyaransize. Yego no mpamvu y'amashimwe to. Nibyo nari mpereye kuri ibyo ngibyo kubera ko ni story bavugiye hano isa naho kuri bamwe yasigaye ihanginze kugira ngo duhite dukomeza kandi duhite tuba kuri iki gice.
Zahabu yaravuze ngo tumusubizayo ngo gihita byumva ko ndamumva uzi ko mama mutuma kandi mbitekereza reka tukugarure noneho si yuri muri mood ahangaha uri muri Afromedia ni Zahabu w'umusitari hano hanze mu muhana hano hanze abantu bazi bageze noneho ntabe Zahabu gusa ni Zahabu na Janvier ni kapu ni chano yanyu abantu bazi niki kabateye kugira ngo mufungure chano ninde wewe mbajije ikintu cyaduteye gufungura chano cya mbere ari gihe uba ufite ibitekerezo ariko urumva sinojaga mu ikanisa ngiye kubivugiramo hari abatabyumva ariko turavuga teka dufungura nyine chano tutambutse nyine ibitekerezo nyine byacu tu bizarebwe n'abantu benshi wenda bizafasha wenda kuba ubuhamya wenda ari kuvugira mu ikanisa wenda uri gushima umuntu wenda w'umuja ntabimenye ariko iyo bivugiye hano umuntu wo muri Amerika arabyumva isi yose mbese arabyumva niyo mpamvu yo kugira ngo musharing ibitekerezo byanyu sharing ibitekerezo n'inyungu wenda niza mu byiza ariko cyane ariko iyo nyine yafatiye mu nzira urugamba rwari abacu barakomeje yafashe urugamba rwaryoshye ariko ni wewe nyiri igitekerezo ngaho gisubiza bose yafatiye ni wewe wahatirira umugabo kuza kuri YouTube nukuri pe nukuri nyine nyamara navuze bazahaza umugabo none yanze kimwumva hari umuntu nyine uguhahaza ku kintu kibi ariko nose umuntu uguhahaza Janvier sinakubajije banza ureke banza witonde uhaza umugabo gute rero uburamuzanye umuhaza mugani wanduze umusaza uzubwira medayira nka uvuga ngo akabona abantu ngo barikundaniye ngo none ngo baramuhaze ngo cyangwa ngo bamuhare ngo imiti babarira cyane twebwe mwe n'ukwikundanira ibyacu gusa nyine ibyo twumvikanyemo ni ibyo tukabikora gusa nyine kuba yaramfatiye mu nzira ntibivuze ko jewe naje sans permission nari mfite uruhusha naramwicaje ndamubwira ati yewe jewe ndi kumva igitekerezo cyo kuja kuri YouTube ati se kubereye tiyaseka yabanje nyine kunyereka aba uko uzobishobora aba ngaba uzobishobora gukora nka kuriya wihangarira ibitutsi uzakora gute se ugiye gukora iki ariko nyine cyane intego yanje cyane kwari gushira nkirungu no gushira n'agahinda nayo mfite muri ico gihe ko natangiye nyine maze iyi story tumaze kuvuga yarabaye gambita mvuga ati niki nokora umva nayo mfite ibisebe ari ku mutima ari ku mubiri byose byari bikomeye kandi bikeneye kwiganirira n'abantu ikene umva cyane pe ni ukuri kw'Imana kuganira n'abantu kuko kandi nabigezeho narababonye barankunze baragutumira kakitu kadogo gusa akakubwa abantu beza abantu badukurikira n'abantu beza ngiye mpora mbashimira uko jewe niyo umwe akoze mbibarira mu bantu benshi ko barandebye baransapotinze noneho na wa wundi wotuma kakitu nawe aza muri rwa ruvunge rw'aba bandi nuko mbese muri make ngewe ekara nyine nakazi kano nakazi YouTube wakoze nakazi ariko cyane nari nkeneye abantu bambe hakwa hano nta famille y'wabihaba nta famille nyine abantu bavukana abavandimwe bahafi kuba tuvuge ati turaciringana nta famille y'wacu nyine ni bene yaguteruriye nta mama wanje nta mukuru wanje mbese ari ibintu nyine bigoye ndabati kandi abantu bano tubana babagiye bari busy bari muza urabizi hano muri Kenya usanga kenshi abantu nimbari imitima mibi tugira sinzi uzusanga abantu bose bari mu mazu abatari mu mazu bagiye mu migi niko bigenda ariko kuri YouTube nabonye famille
nabonye famiye ngari kabisa aha kabisa wow ndeba nabonye famiye kandi nziza cyane nubango nuko nguko nyine reka mbe nkuretsaho nje kuri Janvier yaragiye gusubiza ngaho ngo uburenganzira mbaza nyine kandi wari uri kurekarama wari wihaye ijambo urekarama ko ataguhahaye abanye ntabwo yigeze amahaza niyo byo gushinga cano bahishingiye mu wanje mbere bagikora na Joyce bazanye ico gitekerezo ndabafasha urumva ndababwira ati mugomba kwishinga nta kibazo ko nubundi ati muzapfuza gukora ibintu bizima muzapfuza kudateshuka gusa naho kugendera ku mihanda mugende ndabahanguye nta kintu warampanguye Joyce gana yarafite umuhango naramuhango namwe ati Joyce wegenda uvugane n'umugabo wawe nakwemerera ni sawa nanjye hanga wacu namuhanguye kandi ikindi tuzobafasha ayo mafaranga yakoze muri kwishyura amakamera niki twebwe tuzatuyabahereza nari umujyanama wabo nyuma ya kamera na niwe isaha uziko niyatakoze azambwira ati banzu unyereke ico kiganiro manager banzu unyereke ico kiganiro ugiye gushiraho mama ati hano iki hari ako ntacyo nanjye ndakora ngo avuge ati reka iki ntugishireho aya ntacyo kabisa Janvier yes ugiye kudusobanurira umufasha wawe mu magambo 3 uwo mutubwira gute mu magambo 3 mu ndirimbo mu ndirimbo ngo tawi wabo waririmbye tawi wabo yasekira ngo tuvuge nk'indirimbo y'urukundo iyo aza kuririmbira ntabeshe sinza ndirimbo yonyereka indirimbo ariko ngo azabyina ari mu rugo ukunyire n'ubu nta menshi nta magambo menshi tubwire Janvier mu magambo 3 ugiye kudusobanurira umufasha wawe mutubwira gute umufasha wanje ni umuntu udasanzwe urumva umufasha wanje cya mbere ni intwari cya kabiri ni umubyeyi mwiza cya gatatu ni umuntu wihangana uyo ni mimi uyo ni mimi uziye emoji zo muri telefone emoji urazizi si bazashiraho utuntu ugiye nko kumutubwira nko muri emoji nk'aka emoji uwo musemboreza naka nazana telefone nazana telefone ukatwereka kandi zabashaka kukabona umva shyushye kabisa iyo ureka akaba ari ukambwira zanagiye utaburo gatuba turimo njye gasinza ndukoresha sinza ndukoresha sinza mega nawe utarakohereza zahindukira komeza ukareba ariko tutubeshe agiye kutubesha ngaho katubwire kubera ko cyamunaniye uwo musemboreza mu kamoji kameze gute hari tumeze gutya k'ijisho rimwe jewe nifubaje aho none ninkavuga nawe iwarahita ko ndebese ako kakana bangiriye gute yikoreye kameze yikoreye amaboko kakane nagaye kuko naragaseka kagaseka n'ijisho rimwe ayo uzi ko wari ukoyeje ku rubuga siberga bakuzi ba Frimidi ni ukuvuga ngo ariko n'ak'urukundo dareka wenda mbivuge gutyo k'amazi 3 k'urukundo oya niko da tubanza usubire mu maguru uvuze ngo ngwiki ngaho dushushanyirize wewe inde gushushanyirize wewe akawe akayemoji womuha kamusobanura erega ico shaka akayemoji kamusobanura uko tubanye bivuze bigaragaje uko ambaniye niko mubaniye bitewe nuko tubanye nyine ntabwo yoje kumvuga gutyo hari ushobora kuba goye uwundi oya mugoye cyangwa se ngoye tibyari kuba bigeze aho ngaho twari kuba nyine turabanye gutyo ninde uzurakara mbere niwe
uzichome ariko arabo kagaruka vuba ntabwo ari babandi barakara ngo wifate igihe Zaha ni iki kintu kiza kikurakaza cyane kurusha ibindi kubera umugabo wawe ikintu kiza kindakaza cyane niyo umubwiye akambwira ngo buretse nkamubwira ngo sheri nije nkunda gushuha cyane abana no kuza hano nashyushye urabona ko si gahunda twararanye noneho tubivugana mu gitondo ndashyuha kubera ko twari tugize iminsi tubivuga ndavuga dusube kandi tureke noneho ugasanga ni nk'ibyo akambwira ngo ba witonze ngo haracyari kare je ari ikintu nshuhamo akambwira ngo ba witonze nyine ni umuntu aza ashaka ngo atware ibintu gutya naho jewe ngashaka ngo bitware cyane ukamuraka ugaturika kama ndakara kera ariko nta kindi nibyo ushize tuganira na Felix hano na Boneri yarambuye yavuze ngo Boneri ngo yarakaye ngo agira mikoro ngo azavugira yindi atamuziho iyo yarakaye Janvier ni iki kintu kiza kwereka ko byabaye seriye ni bafre iwe azaguma kwivugisha Jero nachoma swenda ngongera akivugisha kagora kwivugisha neyo kuyana ngo yumve kwenda no bivuga ngo azamanyiborera hari ukuntu abagore tumeze imbaga y'ingeshe akayabera ngura umugaraga muri ngo twitare azamanyihore ariko uko nguko azangira bizabishima kubera ko ntago ari wa muntu ukuza amagambo none saramutse nivovota gucyo nawe akamfasha ubyo bimeze bite ya kwihorera uzumva umeze gute nyine yo yanyihoreje nzangira umujinya kagira ngo agume gamvugisha ariko iyo ucururutse nibwo uzuvuga zuko mfite umugabo ureba kure nawe ubundi yansubizo byari vuba ibindi ninde wihangana cyane nje none ko atinya kuvuga ninjyaga wihangana cyane siwe bababaza oya karabazaga muri rusange ninjyaga wihangana cyane kusa nutawe uzemera kandi oya cyo kintarakindusha cyo kintarakindusha pe kubera ko je ndi wa muntu urakazwe n'ubusa hari niyo no muvugisha usanga mbwa ati uza noneho ibyabaye kumva ntanyumvishije keruka iyo ndi bifu Ngirwe ni bibi ugicho ni kintu cyo kurakara nuko nyine ariko nta kindi kirenze pe ndakara vuba ni iki cyakunaniye kwihanganira ukabona neza biranze noneho baye ngombwa kuri acting Janvier ni mbajije kubera ko niwe wihangana cyane ata icyo kintu ntaraho kiraba Tago ndi banyagiste. Kirabaho kabisa ngo bicyaya. Ni gute mushobora kudescribing cyangwa se gusobanura mariage? Ibintu bibi bitagomba gutuma yani bitagomba kuba muri mariage mu rugo. Vuge gutyo. Bitagomba kuhaba. Gucana inyuma. Gucana inyuma. Yego. Ico bundi ni kirazira irenze nyine ni nkabije twatera amastori kare ikintu utazi ntago uzi ko ataza guca inyuma nyine kubera ko ntabizi ntago bincira ishati bivuze ngo uzati nta kibazo bitwaye ntacyo bitwaye harabaza bigaragaza umuntu akabikugaragariza none se nk'umuntu nimba afashe umukobwa akamuzana nko mu rugo umugore ahari kurumva ubwo gwego ari urunyabake utibibaho isangizo ntibizoshoboka kazana umugore mbese undi mukobwa cyangwa se undi mugore mu rugo tuvuge ko muri mwebwe ntibibaho ntibirabaho ariko hano hari abadukurikiye byabayeho hari abantu baza jewe harabambwira iyo zo story so si ibiganiro twirirwa dukora n'umugore ahari
umugore ari mu rugo ukaba uri mu rugo Janvier akaza n'undi muntu uhari uri mu Bitewe cyangwa wenda n'aga- wagiye bitewe n'agaciro gakeya umva ukamuzana Kamashi noneho ndahumva basi atari kuvuga ngo watawanyitse noneho nawe aramuzana ushikubagwaho mureke kubarira ku ngo Cyangwa wenda zanyu yamujanye. mureke kurebera ku ngo zanyu ntaco nyine turi kubaza izo stories uwo muntu akakuzanira akazana umugabo urabona nkabira mwaza muvuga ngo umugore ukora agaca umugabo agasuzugura umugabo hari umusuzugura noneho akijeza umugabo arimo nasugo ngo abakiri umugabo nyine sivyo nyine kubwira no se umugabo we basuzugura noneho si n'umugore wazanye umugabo nako si n'umugabo wazanye umugore akamuzana kwa kundi mwavuze umugore iyo yigize ishyano aho noneho hari n'umugabo nawe nguzana umugore aha ni amakuru ntaba ku bantu benshi ariko ibyo ni ibintu bitaba ku bantu benshi ariko bihaba hari umuntu umaze kumva muri uyu muhana byabayeho ariko mwaretse ibyo bintu cyane ubwo ni umunyamakuru garabaya niyo mpamvu mpaye mukurikirana nanjye katubwira cyane umugabo akazana umugore ari mu nzu akarira akihanagura aho umugabo abantu uzi cyane aza akakuririra akakubwira ngo barabanzaniyeho undi mugore umugabo yaje ibigenda gute byaba bihuye n'aya filime wakinnye none se nta story sheri nta story umuntu yatubwiye nyine ntibihuye neza niyo umuntu atubwira ko batakirarana n'umugore wiwe sibyo umwe ateka inkono ye undi agateka iye umugabo akifurira umugore agafura ibye nawe mu rugo rumwe babana ariko hanze bakatwereka ko babanye ariko yaraje arabitubwira twanabikozemo n'ikiganiro umuntu arabitubwira kandi tuzi usenga nyine twita uzuje mu ikanisa akavuga ati aratubwira ati nzava gusirimba ya shati yatose n'intuze nyine nirigwanye ngahita nza nkayimesera noneho mukanya agatsima kakizingazinga n'umugore ari aho nawe muyiwe kiwe n'aba muyiwe nkono kurumva izo bintu none uwo muntu aho atokuzaniraho umugore cyangwa ngo akuzanire umugabo ni he muba mukibana se cyangwa mukibana imyaka aratubwira ati imyaka 3 irashize ari ubwo buzima tubayemo kandi abantu hanze bapostinga ni couple nziza ni iki bakaja muri photoshoot abantu batakibahana gutyo bakagenda kifotoza abantu bagirirwa bashiraho ngo couple nziza ngo murasa neza ngo muraberanya ngo muzosazane abantu badaherukana ikibazo nari mfite hano ndahita mbanze wenda dusoza ko ngako n'ikibazo kiri aha ngaha gikurikirana ngiye kubaza ngo se ni gute muza muhandoringa disagreement zanyu mutumvikanye mubigenza gute kugira ngo urumva nk'abo ntibumvikane kuko batumvikanye ariko mbanze nkayireke nkugarukeho ibyo bintu bihuye na filime wakinnye ya filime wakinnye reka ngerageze kuyibuka wowe na Abdala uri nyirirugo harimo umuhungu mu nzu umusaza wawe hari umukobwa atereta uje mu rugo sinzi aho wari ugiye abaza nyirirugo nagiye muri serire wari ugiye muri serire nk'utubwira ko hari aho wageze muri filime ubasanze mu rugo umukobwa uramaze uje kugira gute ko yabajije iwawe aho kugira ngo uje iyo ugiye uhita umugarukana no mu nzu nagiye kumwereka kuko yambaje numva n'iwanje abaza nama mvuga ati tamba baramunda abasuyu ni filime kandi wari umusize mu nzu nari musize mu nzu ubona igikobwa kiri sawa kiraye nuko turazamukanaga ntangira gufuha gutyo so akantu nengeye kugarukaho nakantu wafushe rero nubwo atari ko niki ubaza umugabo niki wamburanye kugira ngo unce inyuma uza n'umukobwa nk'uyu uko uyu nguyu asa gute ndi mwiza ndamurusha niki yari script ihuye n'iyo story wari uvuze yari script reka mara gusubiza aho kuri filime iriya yari script hari igihe umuntu akubwira ugakina n'ibyo uko utameze nimba ushobora umukobwa naza mfuhira andusha n'ubwiza ariko kubera ko bambwiye ngo uvuge ngo nika kurusha icyo mpaye mbaza hari story wari uvuze tugasanga umugabo azaza n'undi mugore mu nzu
kandi uyu mugore yazanye mu nzu iko sawa uyu mugore yazanye mu nzu uhari ati hano mu muhana ndabizi hari uwo nzi bibaho niyo mpamvu nakubaje nk'umunyamakuru umaze kumenya ibyo na Abdallah w'umukinnyi nibyo mwakinnye n'uwo muntu mwakinaga niyo story aya Abdallah nta nubwo azi iyo story keretse niba yarakurikiye ikiganiro jewe ni indi story nyine yanditse gusa uyo gufuha ugafuha nyine amafuti ufuhiye umugabo wawe kandi si we baje kureba urafushe nyine kubera ko uzi ko umugabo ari mu rugo ugafuha gutyo kandi ufite musaza wawe ntiwigeze utekereza ngo yuke ko musaza wawe nawe yotereta urafushe kandi ari we baje kureba byarangiye nyine mwaye nsebye sanze ari musaza wawe wanamukubise namukubise namututse kugeza aho umwana yasohotse nyine mva ngo umwana ni muto ni nyine mukabudara ni umugabo wari umukobwa kugeza hasohotse nyine n'umujinya kubera ko yakubiswe ataje kureba umugabo wanje ni icyo ngicyo nyine hari isomo wakuyemwo abantu nyine cyane ku bagore bafuha cyangwa iyo nyine ni isomo ariko uziko ntiriya filime yangorewe muti ni filime nziza yarebwe yakinywe nyine yagiye kwa Abdallah ariko yangizeho impact nziza cyane abantu barayikunze kubera gufuha bakunze gufuha barayikunze ati harimo isomo yemwe namwe ko murambaza ibintu mubaye mubona muzi harimo isomo ni gute nagiye gufuha kandi atari umugabo wanje baje kureba nyine reaction yanje yari imeze nabi kandi bayikunda kubera ukuntu nyine abantu mu buzima bashize mu buzima busanzwe ko bandi atabwa we washoboye kwatinga ufuha kuriya nyine ngibyo byarabasekeje byarabashimishije tu anyway nari ngaruke kuri cya kibazo iyo mwashwanye kabaseriye kandi nawe akarakara ukabona nyine byabaye seriye mu bihandoringa gute Gabi none se iyo ubwo si urugo rwacu rwose utari urushiza oya ni story tugiye kwigisha abandi cyo cyatumye ifungura cyane uzuko hano kuri yo tubaye tukobigisha n'ibintu twe tudakora tutapurika ngadu isoma ntace twumva in case burya Gabi burya abantu urya ntago barakara kimwe ico ni icambere hari urakara cyane hari n'uwigarura vuba uri kumva rero urya rero wigaruye vuba hari igihe agarura wa urya mugenzi wiwe ntago abantu barakara kimwe ukurakara si umugore warakara hari wenda wowe ushobora kurakara wenda tuvuge ukaba wenda hari nabo nzi ngo bazarakara n'icumwe aratavugisha n'umugore wiwe icumwero kigashira tawa umuntu yigeze kubikubwira njyani bagiye tweto dufite ma testimony aho ngaho kirashira umugabo akaza akinjira mu nzu kandi hanze akagara ariko ingozi ngo zirarazisha bwaca zikazima umuntu kumara icyumweru mutavugana ariko hanze akagaragaza akanangushira yewe kuri state ndamukunda ngo kandi umugore akambwira ngo tiduhe nimba ari umuntu nyine udaheruka kuvugana n'undi ntaheruka kujya mu rugo kuko akora nyine agataha mu ijoro ati ntaherutse kujya mu rugo ntaherutse ikomereza urumva rero buryo mubana mu nzu ntago muba murakara kimwe wenda tuvuga uwo mugabo wenda yarakaye ico cumwe cyose n'umugore we byarangiye hari igihe unishiraho icaha kugira ngo ico kibazo gende kirangire ukishiraho icaha kavuga ati noneho nimba byagenze rike mbabarira kugira gusa urugo gusa rutekana cyane pe ninde uzabibagirwa anniversaire yanyu uzayibagirwa twese reka turi mu mezi n'ubundi umuntu takwibagirwa jewe ni December iwe ni January ni Janvier jina yake narimbuza anniversaire yo kubana kwanya apana birthday yanyu anniversary igihe twabanye ni uza wibagirwa njyewe nijye nshuha gashuha tapfa kubera ko barakutenyaga na corona topfa kuzibaga nyine ariko wewe ni wewe wibagirwa iyo bigeze nza nkubwira ngo se hari n'igihe ntanabyibuka mba nifite byinshi habe na anniversaire yiwe yo kwibuka so kubera ko ari muri yase abantu bambwira Janvier happy birthday ari je washushe ndi gupostinga ibintu kizo nyine muri make iyo gusi yabona tumeze sawa twariye twambaye turi bazima
nibyo rero iyo munezero yibagiwe anniversaire uzurakara of course nyine sinobirakaza ngo mbigire nk'umuntu ko kuri anniversaire yanyu ntagupostinga uzurakara nabivuge gaje nawe ujire mwimiyaga uko uri kamera tabaza ni gute inshuro uherutse kwibuka yaraka utamupostinze igihe mwakoreye ubukwe cyangwa kuri birthday bigenda bitejabi safariza ko nigesa ni postinga Nadi unachoma si kuchoma acha tuambie uri kumva ratari igihe kuko ibi bintu mbabarire nukuri sheri nizera ko abantu batabyumvise yari brage gusa ariko akenshi ibintu byo gupostinga njye simbikunda ari kumva ngo rama mfata amafoto ngo iki postinge simbikunda nayo bwanje ntuza wiyibuka sinza ni kandi kukugaragaza ko atari njeje nyine abe n'umwana wacu kugira ngo abe yafata arigeje mu posting akambwe uri mu biki reka guma gushiraho umwana kuri stati ibiki bintu ariko nyine iyo bigeze nk'igihe nyine ciyo cy'amavuko ntabwo nyine mfata nyine ngashaka kugira ngo anezerwe yota ariko ubundi kuri jewe na profile yanje habaho papa nta wundi muntu ubaho na muzehe ni ukunda wenyine oya kubera ndahinduranya amafoto nta mwanya mbifitiye ni ukuri kw'Imana kugira ngo uzi ko ari genzo ndonga mwohereza n'amafoto mbashireho ngo ndebe ko yibwiriza akaba ngo shiri kumeze neza ngo uri smart ngo urakeye nuko kero iyo ni study agama nuko akamenyihorera gusa kugira ngo uzone ya posting uzurakara nukuri harimo intervale nini gupostinga ni kese ari ejo wundi umwana ya graduates nibwo yapostinze ntabwo hamwe yewe ntiwabonye amafoto y'umwana mwenye ngo mumeze neza nuko uzurakara nyese nyine hari abantu batabikunda nyine mufata gutyo kubera ko si wa muntu uhinda si wa mugabo ugira gute si nibyo nyine niko kwiwe niyo character maze kumenya ariko mbere nibwo navuga umuntu arankunda kweri kwega atazanshira kuri stati nkabonaga abandi bagabo cyangwa abandi bagore mfite nk'inimero zabo agakora screenshot umugabo we yamushizeho niba mfite nimero y'umugabo nkabona umugore yamushizeho why me tuzagira ngo nanti tubanye neza ariko nyine ni ukuvuga ngo abagore ari character zimwe tugira ziba zimeze nk'ubwana ntacyo bimaze ariko nyine ukamumva uzumupostinga kibazo muzakimbaza uvugira tubwiye nimero yawe sindabona stati ushiraho umuntu oya azashiraho iyo babaye kapare n'amarene oya aza postinga nimero y'ukimara nuko amezi abiri sindabona ifoto y'umugore wawe yanje izuyibona kuri stati arumva rero dutekemo itari yanje yo uzuyibonaho ibintu bitajanye n'akazi Gabi uzi ko hari igihe kimwe kigeze kugera ngashaka ifoto ye nimba ari Father's Day cyangwa nk'umunsi nyine abagore twe turapostinga pe turashu ngo no mara nk'umunsi kuri stati yanjye takintu kigiyeho niyo ninkeretse ubunyine ga marinki ureka marinki kikintu nk'ifoto cyangwa sinap gusa nene nanjye sinakundaga amafoto cyane ariko hari igihe nyine kubabera umustar oya si nari mbere ugakunda amafoto nk'uyu mukobwa nasuye kuyakunda ejo bundi aho yabera umustar byaragabanutse oya ye nibyo asigaye ashakaga nyine oya sico uzi impamvu nakunze amafoto hari igihe abantu twakoranaga nk'umuntu ikiganiro akambwira ngo mpa ifoto yawe nk'umuntu w'umugore avuga kama mbe ura ifoto ngazagenda ngakropinga mu kiganiro kama Facebook kama ndavuga kubera imico yiwe nyine takunda amafoto nanjye sinayakundaga ngiye na posting akambwira sinkunda izo bintu hagiye nashaka ifoto yiwe kayibura muzamusohokana cyetse dusohoka ke mwasohotse n'induzu spendinga cyane kameme ninje gukora
ni nyine niwe twe turarya gusa niko kaba ari akazi gacu. ntabwo uzumva ko umugabo azica amafaranga nabi Kwica amafaranga nabi. Aho twebwe ukuntu tubanye turaziranye. hari uburyo mbese abagabo muri karagita zabo zagura ibintu bitari bidakenewe muri karagita zabo abo nibandeje uwo mbana nawe ko ntaramubona agura ibintu bidakenewe. Si wazaza ugura ibidakenewe ukaza ungurira nk'agashakoshi ukazana agashakoshi senti kaba gakenewe ukazana nk'inkweto ari ugukenerwa no gukena sibyo hari igihe uba ukeneye ikintu hari irari ry'ikintu ngubu simbuza agashakoshi ariko ngakenera akandi nyine bwaca ngakenera kandi yazaza akora nk'izo ngizo nico muri kujana kwibarabara ngarura ico kibazo neza hari uburyo mukunda kubona umuntu mbese ukagura ibintu n'importe kwa mbese uko mugiye mwabona kiriya ni sawa ndakigura kiriya ni sawa kumva wo kigura nindi niwe mbeshas ako shenta economy ngira oya niwe nyine uskuna nyine gura tuntu nyine ako nguru dukenewe nagira ngo mvuge neza ko byanze nyine kameme amaso yanjye si nkayiwe nyine mba numva jewe nafashe nishura kana ngafata ndere kano kabereye umwana kano kantu ko kubera ikiza sinza ni namvuga ko ndaje kwivuga ahandi kubera iki so ni jewe nyine spending cyane Janvier mukene ko muvuga kantu kamwe keza mutere k'umutomo ayo Vita mandazi ni inbox ndayuvirana hari ikintu yambwiye agiye kuza hano ngo kikubaze ngo kubera ko utazuzi niyo muri mu rugo abyinike muzashiramo imiziki ibisirimba bira ngo mbyini ngo akunda imiziki atari n'igisimba cyo kwibyina igisimba cyo sinokibyina ko sinabonye mu rugo bakibyina ayo ariko basigitangaje barabukora ukonte ari mama nti yakibyinnye barasenga gusa gusenga bwo gusenga barasenga ariko burya ngo nini ngo gusirimba kuririmba none ndi wosirimbe wanyu batarabikoze aya ngutemo uko isatatemye yitemo kuguru niyo mugani yanjye atagendera amvuganiye umuhungu dukorana niwe wambwiye ngo sigaye asirimba ngo kera uraza nko kurengeza ukuguru ngo nkumva nk'aho bakuboshe none ubu nyine azamagenda inyuma mu mugongo w'umuntu ukamera ngo karasiri baje kumfotora akihisha ubu yarabohotse nasimba byagenze gute wanezerewe none isi yashize wanezerewe sinonezerwa ngezo nsirimba none bazasirimbuza ubagaya njyewe nezererwa mu mutima abaza basirimbuza ubagaya n'abaye buri muntu agira uko agenda ariko habamo n'ubusazi ni kuzubona abiki gihe abenshi biki baragucirisha kuba ukangana bite zawe none se umuntu yosirimba umuntu w'umugabo agakenyera igitenge nyumvire cyangwa akambura ugafata inyundo kirato tuzobora n'amafilimi tiwo kwambura ikirato wanezerewe ukazinga ipantaro ukayigeza y'ukuguru kumwe ipantaro yanje nikayibizinze ugafata uzi ko nyine hariho avuze inyundo nibuka ko harabona abonye b'inyundo bakazayigira hari n'abafashe umupanga bafata bagashinga za mahene hari n'abafashe umupanga bakasuka baratema hari abantu nyine basirimba nyine muri discipline nayo igisimba cari ca kera niki mugaya mukurikije uko isi mwari muyibona ubu nyine wenda utangiye unenga nk'ibyo abasirimba n'ibyo abagize gute ariko muri abantu bari muri social media bari kuri kamera sibyo
nimbyita kuri kamera nuko hari abenshi bari mu gusa naho kamera ariyo yabizanye sibyo hari abantu bari kuja kubivuga YouTube agasa nkaho YouTube niyo yatumye biza kamera niyo yatumye biza kandi ibyo byo yoroso byari biri mu mitima y'abantu bikorwa n'abantu niki rero mwebwe mugaya mumaze kureba societe yari ubunyine uko societe yubakitse ubunyine mugayiki mushimika abantu bakwiriye gukosora by'umwihariko abari kuri izo kamera bafashwe naza bagira gute je ikintu nagaya basigaye bavuga ibitavugwa bimwe urikumva basigaye bagira ukamusanga umuntu gusa atondagiye undi gusa bira mupango gusa kugira ngo akunde ngo abone views abone faranga kugira ngo abone faranga kuratuka umugabo afite abana nawe wenda uri umubyeyi kandi gaya ama video ntaza sibamaga numara kugira mu zabukuru usanga wenda wa mugabo hawutuka hazaba amanyana yawe uri kumva ntubuzi ukuntu isi izagenda bya biniga bavuze usanga yakuragiraga isoni uri kumva icyo ni icya mbere icya kabiri abantu nyine basigaye bigira utuyaye ukuntu ugasanga kurakora ibintu bitari bikoremo gusa ngo nigane runaka ngo kubera ko ngaza akora ibintu nanje ukamubigira kubera ko yambwiye ngo yabikuje ngana gutya nanje wasigaye ugenda mu bantu ugasigara ugira isoni uri kumva cyane ibyo bintu mbona abantu cyashobora kuba ariko yari asanzwe ameze noneho byaza kuri kamera bikabanka kacombali yagaza bikorera wenda yemwe tutamureba none aje kutwereka iwe wese hari yazarani none se bitwaye iki none ko ari uvuga ngo akora ngo bitandukanye nuko ngo ameze ngo inyuma nyine ngo ni gutwika aho tukiri nimba usanzwe uri ntawe ngiye gukoresha rya tungo rigufi yigiramwo ububwa bwinshi mutifitemo ububwa none se amugaragaje kuri kamera hari icyo bitwaye yego ntawe gatuba tubukeneye none se aruba bakubwiye ngo umurebe ubwiraho cyugahura nabyo none Gabi hari igihe uba none se nuvuga ngo haraba basanzwe bamubona nuko atari kuri kamera bazamubona abo bageranye nawe batanu bazi ko amugira none se kuri kamera ni wawe ibyo nakubwiye ubwaga yazanye bumukurikiranaga niho ahera abandi bamwataka none no muri societe nubundi ariko yarameze iho ntivyo mukurikira nuko yamenwe na benshi sigara usanga wagera gutya ngo dere kakagore wagira gutya dere kakagore kakayayo yagupostinga ngo aposize ngo kakagore ukamusanga uragendaga ubwira umena amavuta kubera kose kanka bagupostinze oya ahubwo jewe narapostinze rimwe impamvu avuze bityo nkunze nko gupostinga nk'umuntu urabona ari gihe nko muri aka kazi turimo ari gihe uhura n'umuntu mukagira nyine nka communication ko ukuntu none wamupostinga ari umuntu nigeze gupostinga umuntu yamampamagara ngo nimukureho ngo se ngo akakayanzarari nta nubwo yavuze ngo akayaye ngo akakayanzarari ngo mumenye ngo zango ko nkuzi ngo nawe narize ngo akakanto nabimweretse twarasetse ngo nawe narizeye ngo postinza akakanto ngo akayayo ngo nyine avuga byinshi urabona ari gihe ukorera n'ikiganiro n'umuntu cyangwa se wa postinga akaba ari gumenya amakuru yiwe kandi ikintu kikavuga umuntu umwe babiri ari bivuga nk'abantu batatu kavuga ati ni amakuru y'abantu bazapfa guparamiye undi gusa ariko ari igihe usanga aha bamuvuze gutya bimwe nyine na bya bati nyamara harimo nyine akantu tu kandi koko banakurikirana nawe none ugatanya no kumwitaho none uwo muntu baramubwiye naje mwitayeho n'imikorere ye nyine usanga nakayanzarari apana kayanzara n'ibindi bambwiraga nyine bikomeye akora rimwe gamufatira mu cyo ikintu kimwe ndavuga ati abantu burya nyine abantu baba bafite amakuru ubundi ushaka kumenya umuntu uzamupostinga ariko hari igihe abantu nyine baba bakuzi wowe kutameze nabyo bibaho ariko akenshi hari n'ababesherwa ariko hari n'ababesherwa nyine n'ibyo se bavuze ngo Kagame yaravuze ngo nubona ngo abantu 10 ngo barabikuvugaho uzumenya ko nubundi
nimba atari byo kubera iki kubera iki niba atari bagukera nabyo bakuvuzeho bari ikindi gifitanye isano na cya kindi wakoze bituma abantu bagushiraho cya kintu cyo nawe. so nari nkiri kuri kano kantu ku muntu niba yasanze yifitiye ububwa muri we ariko reka ndeke kubwita ububwa karagita yiwe uko imeze yarangiza akaja no kuri kamera sibyo ariko muri sosiyete ntoya isanzwe imuzi kwa kundi none se yarahindutse ni kamera yamuhinduye oya none aba yagiye gupromotinga bwabubwa bwiwe neza yagiye kubyaza umusaruro none bwabubwa yagiye kubwerekana n'abandi ku isi yose aravuga ati mwabonye ko ndi isi yose yiwe yari isanzwe imuzi ko eregisi kano kanya abantu bakuzi niyo si yawe yarazwi mu muhanda niyo si yiwe umuntu urede Mountain yaramuzi uri Burundi cyangwa uri muri mu muhana yarazwiho hari ikibazo byari bimutwaye kuba bamuzi kwa kundi nyine wowe ikibazo ni wowe ukigira tuhareba buriya umuntu hari umuntu yigira ibintu iwe ntacyo bimutwaye ariko bigibangamiye abandi kubera ko abandi aribo bagira ikibazo ciwe nyine abantu babangamirwa n'abantu bazima batameze nkawe kuko umeze nkawe ntiwubangamirwa ahubwo murajanirana sinzi nimba mwanyumvisha kubera ko ndashaka kweza kamera ko atariyo kibazo ikibazo ni abantu tuhareba icyo kintu ejo bundi hari umunyamakuru wakimbajije arangaye seza aha nk'umuntu iyo avuze kano kanya mvuze ijambo bararigendeyeho cyane cyane yatanze urugero rwa Papa Legend Papa Legend yari ibintu azashiraho Papa Legend mu by'ukuri si uri mu makosa iwe yafashe bya bindi mwamweretse kuko iyo mutabimwereka ntiyari kubishiraho none si yo ndavuga ijambo ribi cyangwa se rikojeje isoni yari kubishiraho yari kunkura ariko nimbomba akanwa kanje ngacicika cyangwa nkavuga ibiri ngombwa arankura he twe akenshi hari igihe umuntu umunyamakuru yego hari igihe azana ibintu nyine bitari ngombwa ariko byagaragaye tibiba biri ngombwa cyangwa se ntibiba bifite ibyo bifasha abantu ariko yabizenye kubera ko byagaragaye mu bimwerekera iki abantu ukunabumbuye akanwa nije ufite ikibazo nije ufite ikibazo ko ni ngabumba kandi wewe wakabumbuye ku bushake kandi ubwo bushake bwawe kuki abantu babukuziza rero ariko bari bukenewe nandi na sosiyete ushaka n'abakureba n'ubu rero ububwa bwiwe ntabugumaniyo ntabwo dushaka kubona iyo ni hehe iyo ngiyo nyine iwiwe nanga mu mudugudu w'iwabo umudugudu abo batafite nyine kamera ngo ni ukuvuga ngo muremezanya nuko abo bafite mbese abantu ntibagaragaza ibitekerezo nkawe watanze urugero uravuga ngo jewe nashatse kugaragaza ibitekerezo byacu ibyo dutekereza tuganire n'abantu uzuganira nkawe sibyo hari ubishima cyangwa ntabishima hari ubishima hari cyangwa ntabishima n'uwo nawe yashatse kugaragaza ibitekerezo byiwe ariko Gabi ariko mu byiwe harimo ububwa kuri wewe biratandukanye ariko kuri we nta bubwa burimo ababizi ko hari n'ubivuga nawe akamenya ko yavuze ikintu kitari cyo ariko akavuga ngo karatwika cyangwa se kari agashaka kwiha ijambo adafite nimba ari muri bizinesi nakomeze twamubwira dukomeze nyine turebe none abamucecekesha nabo bari mu kazi nabo bari mu kazi kuko utago ucecekesha umuntu nawe utari mu kazi karamucecekesha ari mu kazi na wa wundi nawe ari mu kazi nakomeze nyine ububwa bwe n'undi nawe akomeze bazaca umugani ngo kurusha ububwa agutwara abakiriya kandi bari mu kubatwara none se urumva umuntu agutwara nyine abandi nyine muhanyije ibitekerezo abandi bameze nkawe umva nta muntu muzima ukurikira umuntu nini wamvugiye ibintu nta muntu wo kuvaho ushatse kuvuga ngo abakiriya benshi bagira ububwa abamukurikiye wa wundi ufite ububwa ni nkuko nk'uwo muntu uvuga ububwa hari igihe tumutumira kuri izi kamera sibyo nsatuvugisha hari abatogera kubera ko atohagera bitewe n'ububwa afite aje nyine ku yandi makamera nyine wenda ahangaha nyine avuga ububwa ariko ntibamuzana ngo azavuge hano kuri nene nimba atari ububwa kuri we none reka nguhe nk'urugero kano kanya nka ese ninde ni igitafu ni inde ko ujya wo mu Rwanda cyangwa banzovu tuvuge barambabarira kuvuga none nka nzovu nk'ibintu azavuga yoja kuri televiziyo y'u Rwanda televiziyo y'u Rwanda yaje kumushaka
televiziyo Rwanda yo kumushaka yaje kumushaka tibishoboka kese ari ya YouTube ari kuri no bucano nyine mugaraba ngo nyine washaka umugati kubita ibiryo gusa ariko nka televiziyo Rwanda batumira wa muntu ufite icyo yungura society udafite nk'ikintu yovuga gikojeje isoni cyangwa se cyo gutuka abandi none se hano njyewe hari n'umuntu ukorana nawe kubera nyine wakeneye inyungu ukavuga ati uyu muntu aranyinjiriza nyine umugati ukabyirengagiza ukavuga ati abantu bamubone mugenje yo ntari muvuge nk'ibyiwe bapfe kumbona ariko kandi harundi utotumira so muri rusange mugaye abantu batanga ibitekerezo byabo cyane ibitekerezo kubitanga ni sawa tanga ibyo nyine tanga bibanye na capacity yawe ariko icyo twe tuza tugwanya cyane ni umuntu uvuga ibintu bitari ku murongo nk'ibintu nyine cyangwa gatukana cyangwa gasebanya ntese cyangwa sinzi nose nk'umuntu ari ibintu nk'umuntu ajaza nka comment nko mwikanisa mugahwera mukabura nk'ukuntu mwifata nk'umuntu w'umugabo yari icecege yari amumwubashe ariko yatera nka comment abaziko uko atugeze gute ubundi bazavuga ngo ushaka kumenya umuntu ngo umutungamiko none nk'umuntu uza nko mwikanisa kama abwira ngo tuvuge nko mu pasteur ukamona yatse nka microphone mu pasteur akamubwira ati ceceka pasteur yagira ngo avuga ngo ceceka kuwo muntu kurumva uwo muntu arakenewe arakenewe societe ikeneye abanyabwenge gusa societe ikeneye societe sasa ikeneye abanyabwenge ariko sibo bahanzwe amaso ngaho ivuga navuze cyane ngo societe ikeneye abanyabwenge gusa kuko n'abayituye bose si abanyabwenge urukumva hari abantu nyine baba bashigikiye abo ngabo kubera ko abanyabwenge aribo boja kuri kamera bonyine nkawe umunyabwenge ugomba gucagura wewe ibyo ukurikira ariko n'urya wundi nawe akabaraho bisobanuye ngo ikibazo si abavuga ikibazo ni ababakurikira ababakurikira siko ubu nyine kuvugaho ntago kuvuga buri wese afite uburenganzira bwoko ariko umukurikira akamukurikira amwita ko avuga ububwa niwe kibazo gute erega usanga ngo uricarira nk'umugabo ukunda kurikira umuntu wawe utuka ngiye kumuvuga kubera ko hari abadasanga amande akanyiyama uko nguyu muntu ureba mike nkambwira ati ndi kureba revo y'ubusazi bwe nyine nitegerere nyine ko yabishyize hanze YouTube iriho ingeri zose iriho ni societe mu yandi magambo sibyo ariko iyo umuntu agiye kuvuga gutekereza ko abameze gutya nibo bajeho aba batameze gutya ntibajeho bisobanuye ngo yirengagije ko iyo societe nayo igomba kuba n'uwo nguwo agomba kuyibamo ifite ibice bibiri nyine iyi sundi ni ibice bibiri abanyabwenge nyine nabo nyine ariko wowe ku giti cawe ngomba guca zahabu ngomba kumukurikirana bitewe n'ibiganiro akora urukumva wenda binyubaka gutya niki nkaba wenda ntarebaga bitewe n'ibiganiro akora nk'undi Gabi nta kintu ngiye nta kintu mfataho n'urugero tafazari Wao bzeza cyane n'urugero abantu nuko yango tutagira n'ikibazo nyuma hari umuntu ukurikiye nk'ikiganiro simbisabaswa ariko nienda kasa nkurangayeho nkagatoya yagaruka kumva bakuvuze gutyo iciza nuko yicayemo nawe hari ikibazo se urumva rero uvuga ntaco bitwaye buri muntu niwe wihitiramo ibyo areba nko kusanga wenda hari umuntu wenda ureba filime z'intambara ndakirebera filime z'inkundo ni ku giti ciwe ubundi ndakikurikirana amadocumentary ntakurikirana ibiganiro wenda dukora urumva bivuze ngo abantu bose uzuko ni icyo ngicyo uzuko ari igihe udatukana wakohereza nkarinki ko mu rugo akandi mboneyeho mbabwire ngaho vuga twumva uzuko hari igihe uzohereza nkarinki nk'ahantu ukikohereza nk'ahantu nyine babohereza amarinki ukohereza nk'ahantu abantu umuntu kubera ko akunda ibintu by'intambara akavuga ngo si ngo ibi ngo bitumariye iki nimba ntacyo bimumariye aba badafite abenshi nimba ari ishaka cyane wumva kundusha ishaka naje ga wabikiso
usohoye wabikoze mfite ishaka naje nk'iryo ufite ry'iwacu ariko nimba ufite ishaka wumva ntacyo bikumariye genda no kuri tere urebe mbese ushizeho link itari y'intambara bakakwataka akavuga ngo ese ngo ibingibi bidufashije iki aho uzaba bahita banayisiba cyangwa akamahita yisiba hari umugabo wanzonze ariko uwo munyagwa aho yereka mubwira yamunyandikira ni box ngo isuku ngo ntago ngo byemewe ngo ibiki ndabate hako bite bro bite byawe nimba utabikeneye turi gushaka umugabo abandi kandi hama itanyandikira umugabo umwe wo mu Rwanda ngo mbakurikirana ngo none ngo nyabuna ngo ninza ngo muzompe ikiganiro ariko umuntu akamuyitokeza from none ko ntacyo bibamariye bazabareka kandi baba bisobanuye ngo ibifite icyo bikumariye si byo bikimariye nareke uzi ko hari abandi bahita bamusubiza mu rubuga bagahita bavuga ngo bino bari mu kazi wewe nimba utabishaka bisimbuke abandi bari bubire ukamona abandi baraje bateye comment ngo ndabakunda undi nawe ngo ntacyo bimari nyine hano uzucagura icyo ushaka nibyo twahoze iyi ni societe tugane ku musozo kubera amasaha mugire message mugeneye abantu bose in general kitwumva Janvier warutangiye kubwira uwo mugabo n'abandi bameze nkawe n'abandi batameze nkawe gira message ubaha icyo nagenera abantu umuntu aba yafashe umwanya we bakicara agakora inkuru uri kumva kugira ngo igere ku bantu benshi tuba turi mu mbuga nyinshi ntabwo nzaba ku mbuga gusa ngo uzunyishuza gusa ifaranga nje ninguye ibitekerezo uzange kandi muri bya bitekerezo niyo duha ifaranga niyo duha ifaranga kandi ntayishaka ariko ashaka ifaranga zayivuye rero ngicyo nababwira umuntu urabona akoresha agaproje kiwe ugashigikira bro ugashigikira uzubishigikira uyireke abantu bayirebe uyikunda yikunda utayikunda ntanayifungura ariko ejo nihagera ngo wibuke wangu hari ubukaga bw'umwana iyo wayisibye ukuranira invitation nawe ugahita usiba iyo invitation ibintu byose ni magirira n'unyoreza link sinzoyifungura nje mu rubuga proje yanjye igere ku bantu urumva nkuko nawe ushaka ngo twegera rero ikindi nababwira tuba dusoza nuko bakurikira nyine channel yacu ya Janvier na Zahabu tutanga ibiganiro byiza ibiganiro bidatukana ibiganiro nyine birebwa n'ababishop ntuwo tumukirebe mu kanisa urumva rero mugene mudukunda mudushigikira abantu bo kuri Afrimedia ubaje ari nk'ibihumbi nka 20 mugakora subscribe ngaho bivuge neza ibihumbi 20 yeme mukitokeza abantu ibihumbi 20 bitokeze baze tujane kanisa bakora fundraising ngaho bajane uguri ni monte mwumva ko babatanze ri muze manshi mugende mushigikire Zahabu na Janvier nako tubona umugati kuko murabona urabona mutari beza oya isuko nagiye wowe nako dufite umuryango dushaka ariko bala yaje gabi ndabashimiye cyane kandi nshimira abakunzi ba Afrimedia Live mukurikira ibiganiro byacu za buri munsi mwakunze aba bantu nubundi niba mubakunze nubu nyine mugani wa Zahabu mutambike hirya mu bakandira subscribe muzamure iyo channel yabo mwumve ibitekerezo byatumye baza kuri YouTube ngo baje gusharinga ibitekerezo kandi abantu bagomba kubuzumvira mu ikanisa ko Janvier yavuze rero ndabashimiye kubw'umwanya wanyu nshimiye mwebwe kubw'umwanya wanyu nubundi kugira ngo muze kuganira n'abakunzi ba Afrimedia ubundi Imana ibarinde bizacu nakagaruka ciao ciao A world of stories.